aho neza turabashuje ni kuri Kita Secret Channel ni Tofire Manizabayo uyu munsi tugiye kwigira hamwe indirimbo nziza cyane yitwa uko nagiye Uganda indirimbo ya Nkuru nziza no kuvuga ngo Francois indirimbo turayicuranya muri ki ya Jimmy Jacode indirimbo yoroshye iri mu manota 4 twongeye dukoreshe D sharp major twongeye dukoreshe A sharp minor twongeye dukoreshe na F minor chord urikumva rero biroroshye cyane ni indirimbo yoroshye cyane ni ukuvuga ngo tujye kureba tujye kumva ntabwo nzi kuyiririmba aza kunyihanganira ntabwo nzi kuyiririmba neza ariko reka turimbeho nka gatera kamwe kugira ngo turebe uburyo ushobora kugira none niturangiza duhite twigira hamwe uburyo icuranga indirimbo yoroshye kurikirana neza baza kurangira uyimenye uburyo icuranga Ntabwo nyizi neza ariko tugiye kureba uburyo icurangwa bigashoboka yuko waba usanzwe uyikunda reka twigire hamwe uburyo icurangwa twagiye no kuvuga ngo nkuko nabibabwiye na manota 4 noneho uburyo dutangira indirimbo yacu reka turebe finger style amanota turebe uburyo okay reka tumanze turebe amanota uburyo agenda ni ukuvuga ngo turava ahangaha kuri G sharp major tuzanga kuri D sharp major tugaruka ahangaha ni ukuvuga ngo rero reka tugendane na finger style byose tubijyane icyarimwe kugira ngo bigende byoroha ni ukuvuga ngo uri kubona izi ntoki ari ebyiri dufite iyi ring finger tukajyana iyi thumb ni ukuvuga ngo ring finger irakubita first string umurya wa mbere uturutse hasi ni ukuvuga ngo ni higher E string noneho uru nguru narwo rwa thumb ruri kubita lower E string simultaneous ni ukuvuga ngo icyarimwe urangiza urahita usa nk'urekuye ahangaha uyu murya wo hasi uhite umanuka ugwe muri ya D sharp major ukubite string ya D kumwe na string ya B from down uramanza ukubite D kavaho akangaka no kuvuga ngo no kuvuga ngo turahita tuza kuri note ya code ya A sharp minor tuje aha turahita tuza hamwe noneho turakubita turasa nkaho dukoresheje intoki ebyiri uru nguru ntirufate dufata ahangaha dukubita noneho turakubita string ya A iyi ngiyi dukubite na string ya D noneho nituza kuri ahangaha kuri F minor chord turahita dukubita string ya E lower E string dukubite na string
a string ya D. Sorry, this is string G. No, no, niturangiza tugaruka hanga. Ukoresheje ya finger style tubonye hanga. Biroroshye cyane, biroroshye cyane. Leave a comment, like, share, na subscribe, then dukomeze twige.